muraho neza? Yego muraho neza. Ndagushimiye yuko duhaya aka kanya kuri radio Rumuri na RSP Info kugira ngo tuganire tukubaze tubariza n'abandi kuri uyu wa kane witabye RIB bakusobanuriye yuko baguhamagariye iki? Bambwiye ko bafite ibyo bandega, ibyo banshinja, ngomba kwisobanuraho. Bandega ibintu byinshi, bandega ibintu byinshi, ndetse muri interview natanze nimugoroba ngivayo hafi saa moya, hari ibyo ntavuze n'ubundi, ariko sinashobora kubivuga byose kuko narezwe amapaji n'amapaji atabarika, ariko bikubiye mu ngingo nini enye, ariko buri ngingo ikagenda igira byinshi bishamikiyeho. Ngo narezwe gukwiza ibihuha, sinzi niba munyumva. Ndakumva rwose. Narezwe ngo gukwiza ibihuha ngamije kwangisha ubutegetsi abaturage. Icya kabiri ubwo icyo ariko kikaba gishamikiyeho twinshi. Icya kabiri ngo narezwe guhakana jenoside, ntabwo nyipfobya ahubwo ngiye ngo ndayihakana jenoside yakorewe abatutsi, ngo no kugoreka ukuri ngamije kuyobya rubanda. Ubwo hagati mu cya gatatu muri izo ngingo nkuru ngo ni ugukurura amacakubiri. Icya kane muri izo ngingo nini ngo ni imvururu muri rubanda. Nuko ubwo rero ziriye developpe bakagenda bashyiraho ibintu byinshi cyane. Ni ibazwa ryatangiye saa sita rigenda hafi saa kumi n'ebyiri n'ibirebire. Ariko muri byose uko bisa kose ndashima Imana cyane. Hanyuma rero se ubwo bigeze bakubwira aho bashingira ibyo bakurega, ibyo bagushinja, bakweretse aho babivana n'icyo bishingikirijeho babyemeza gutyo? Bavuze ko babivana ngo ku itariki 27 point de départ, donc ishingiro ryabyo ngo ni ku itariki 27 z'ukwa gatatu uyu mwaka nyine, mu gihe uwo wari umunsi ubundi umutware wanjye yishwe itariki enye z'ukwa kabiri 2015, ariko ntabwo ariyo tariki twari twamwibukiye. Hari impamvu zari zabiteye twibutse kuri iyo 27. Ibyo ndegwa rero ngo bishingiye kuri iyo gahunda. Bakavuga bakabiguhera ibihe bimenyetso ubwo nabo bari muri uwo munsi mukuru se niko bakubwiye? Nanjye icyo narakibabajije kuko narababwiye nti natumiye inshuti zanjye n'abavandimwe mu rugo rwanjye, ubu ingo dusigaranye n'ikoranabuhanga kubera ibihe turimo munsi namwe mwese nibwo buryo mukoresha, ndetse kugeza no kuri perezida n'abandi bose n'abayobozi bose nibwo bakoresha. Ntinone rero nabikoreye mu rugo rwanjye kuko mwabi ngo kuri ngo ni VQuick TV ngo hari udingo yasirikiye ngo barungu n'ijwi ryanjye ngo kandi ngo ryavuye aho, ngo rero ngo nashyize ibintu kuri YouTube. Ndababwira nti nta YouTube nigeze nshyiraho, nta banyamakuru nigeze mpamagara, ntibyo muzabibaza abashyizeho, ahubwo mumbaze ibyo navuze muri gahunda yo kwibuka. Nuko jye nababwira cyangwa se mumbwire niba ntazongera kwibuka umutware wanjye niba nabyo ari icyaha, cyangwa kugira ubuzima prive ari icyaha. Bakwiye kubibaza iby'iyo shene, inyiri iyo shene, niba hari n'andi yabicishije ko nabo bazabibabaze. Abo bavumbyi rero, abo bavumbyi, abo baje mu bintu batitumiye akajya kubicisha aho bazagiye kubibabaza, niko nababwiye. Ariko hajemo n'ikintu cyo navuga ko ari nk'igoseka gusa, kuko iyo bageze aho bamyakiza no kuhakana jenoside ngo sinyipfobya. Kuba bavuga yuko nyine uhakana jenoside ubisobanura ute, ubifata ute, wabyakiriye ute? Ndumva
numva umuntu natinyuka gukamagaza umpamagaza ku itariki esheshatu cyangwa ibindi cyangwa muri iyi minsi akampamagaza kwitaba ribu noneho nanahagira nkumva ngo ndashinjwa guhakana jenoside iyi ni torture irenze ntacyo nabona mbivugaho monsieur Jean Claude non rien en fait jenoside yewe uko nababonye nta nubwo bazi icyo ari cyo nta nubwo warayikorewe cyangwa ufite n'umuntu wawe wa hafi wayikorewe ngo utinyuke kuvuga amagambo nk'aya mu gihe nk'iki tout simplement harimo yenda no kuba yaba bari baranakurikiranye ngo bamenye jenoside icyo ari cyo bamenye n'uburemere ifite ku bantu bayikorewe usibye n'abayikorewe n'abayikoze n'abayikoze ubwabo n'abakarabye ariya marasira bari ntiriki ubwo rero abantu banjye umuryango wanjye warashize aho mvuka ababyeyi abavandimwe ntabwo hari ako Imana iba yarasigiye umuntu ariko ntabwo ariko abantu baba baravutse abisenge neza nishywa imiryango mvukamo iyo nashatsemo kandi noneho jyewe n'ubu ndabivuga jyewe ndibuka duploma umugabo wanjye ntabwo yishwe 1994 yishwe ejo bundi kandi yicwa nk'uko interahamwe zije abanjye ibyo rero ntawabinceje muri make nuko bimeze ariko ntabwo ari byo kutubabaza ahubwo ni ukumenya ibihe tugezemo ko ubu ngubu atari ibihe byo kujenjeka ntabwo ari ibihe byo kujenjeka kuko ibihe biraremereye umunyarwanda wese yababajwe n'ibintu byatubayeho kandi bigikomeje kutubaho ntabwo rero wajya kwisobanura ku muntu ngo murandeba ngo mukabona ndi umututsi kazi ngo murandeba mukabona ndi umusesero ngo murandeba mukabona narashatse umututsi ntabwo abantu bambwira ariya magambo ibyo nabibabwira ibyo bamfata ko ndi cyo rwose cyose birabareba nibashaka yenda batekereze ko ntarabwo umututsi ayo moko ni zeri imbere y'Imana. Icyo gice cya mbere aho tugiye kugisoreza ni ukukubaza niba mu by'ukuri mubona bashobora kuba babibeshyaho babafata uko mutari nka kwa kundi abayahudi bafashe Yesu cyangwa Yesu bakamushorerana n'ibisambo akabasabira ati ndabasabira dawe ntibazi ibyo bakora nawe ni muri ubwo buryo ubibona yewe ahubwo Yesu yigeze abwira abo bamubazaga komu mvudite ndumva Imana yarabahaye no kumenya no kugira icyo mumenya mu ijambo ry'Imana kuko burya twese tumenyaho agace gato ako gace rero ubwo no gushima Imana ko numva Imana yarakabahaye n'ibyo rwose nanjye narababwiye numva ntabwo umunsi wo muhanganye nawe kuko ibyo ukwiye guhangana nanjye ngo murandika ngo ndahakana jenoside n'ibiki iyo niyaharurutswe kwibeshya ku muntu kuko nta njyewe mbona ko hasigaye harimo guhangana n'Imana nabonye bashaka guhangana n'Imana kandi ni nako byagenze na mbere burya na 2017-2018 harimo guhangana n'Imana kandi Imana ntabwo igitsindwa icyo gituma ibyo bakora byose kumpagurukira mu itangira ry'icyunamo guhagurukira gahunda yo kwibuka umutware wanjye bazi neza uburyo namubuzemo kumpagurukira bakambuza amahwemo no kwibuka abanjye byasira umuntu abibuka buri gihe muri iki gihe cy'agahinda n'amarira ku munyarwanda wese ufite ubwenge usibye ko amarira tuyahoramo no gushangana n'Imana kandi Imana ntitsindwa ntabwo bishoboka kandi nta bwoba nta muntu ufite Imana ufite ijambo ry'Imana muri we kereka niba yarayobotse hari ibindi agamije kereka niba yarayobotse Imana hari ibindi agamije kereka niba yaribeshya atariyo yayobotse ariko Yesu aratabara cyane nta bwoba rero abemeye kwakira Imana ikabakoreramo bagakora ugushaka kwayo bakabyihatira imbere
yaba bakekera ubusa cyangwa yaba bashinja bidafite aho bihuriye n'ibyo bakoze, habaho no kubasengera rwose. Ni ntabwo ibyo ngibyo si impano ya buri wese cyangwa si abantu bose babasha kugira izo ntege. Iyo bigeze mu manza bibindi bindi ariko nagira ngo nkubaze niba n'iyo mvugo n'uko ku kwitwara gutyo ubabwira uti bantu b'Imana muribeshya, ibyo byarabaye gutyo cyangwa ni ibyo ndi kwitekerereza gusa? Byabaye gutyo nuko nguko nababwiye, nuko nguko nababwiye, narababwiye nti muribeshya, muribeshya. Ibyo muri bo mungerekaho Bibiliya yaratsinze, Imana yaratsinze. Kandi ibyerekeranye n'iyo jenoside mungereka ibyo byaha byose ntabyo nemera. Naho ubundi icyo mwavugaga ngo ndabasengera ndagira nte, Samweli yigeze asengera Sawuli, aramusengera aramusengera aramusengera, kuko Sawuli yamusabaga amasengesho, aramusengera aramusengera. Ariko hari aho byageze Imana iramubwira ngo uzageza aho he gusengera Sawuli, kandi naramaze kumukura ku ngoma, ngo ahubwo manuka ujye kwa Yesayi i Betelehemu nkwereke uwo usukaho amavuta. Mu yandi magambo, kwihangana kw'Imana nako kugira iherezo. Ntabwo abantu nibihana, nonese niba abantu aho kwihana ahubwo barushaho kunjyana mu mwobo, se barantera ubwoba. Hari iki kintera ubwoba jyewe? Ubu ngubu waza kuntera ubwoba imbere yo kunyicira umugabo mu maso, yo kunyicira umugabo mu maso, nk'uko 94 twiciwe abantu mu maso, abantu biciwe abantu mu maso, abatutsi biciwe abantu mu maso, hari gahunda yo kubarimbura, abahutu biciwe abantu mu maso banze gufatanya n'interahamwe cyangwa bagahisha abantu. Ibyo byose se ntitubizi? None uraza kubimbwira uyu mwanya ngo wantera ubwoba? Ejo bundi 2015 umugabo wanjye bikaba bityo? Ntabwo bishoboka. Ubutumwa bwafashe imitima yahabye? Yego. Ubutumwa muri make natanga uko mbyumva nuko ntawukwiye guhangayika kandi afite Imana. Ubasha guhangayika ufite ababyeyi bombi, ubasha guhangayika ufite abana b'ibikomerezwa, ushaka ubasha guhangayika ufite amafaranga, ariko ntushobora guhangayika ufite Imana. Kuko Imana dusenga tuyikure mu kanwa, ahubwo tuyimike mu mitima yacu, tuyimike mu bwonko, nk'uko Pastor Mukiza akunda kubivuga. Kuko uko yatabaye abakera n'ubiratabara, nibareke kwihambira ku bintu, kuko ibintu birashira kandi ibintu ntibitanga icyo umunezero. Abantu nibareke kwihambira ku rwangano, kuko abarwimitse amaherezo yabo turayazi, turanayareba n'uyu mwanya. Abantu nibareke nibave mu tuntu twari two twose tubatandukanya na bagenzi babo, tubwimye ku rukundo muri bo barusaba Imana n'utarufite arusaba Imana. Kandi ubikora mu buryo bw'uburyarya. Niba hari umupolitisiyen ukora politiki ariko muri we yumva yimitse akanaga ngo umuhutu nyaboneka ntagategeke twashira, umututsi ntagategeke twashira, uyu ibyo Imana irabireba, nta mugisha urimo. Abantu rero nitwimika Imana muri twe. Hari igitekerezo kiri mu rwa kabiri rw'abami 19 ku mwami Hezekiya, igihe umwami wa Shuri yamuhagurukiraga akamwoherereza ibirego biteye ubwoba, aramubwira ngo uzankizwa n'iki ko nta n'umwe wigeze andwanya ngo nshobore ko narimbuye amahanga, wowe uzankizwa n'iki? Amutumaho ibitutsi aramwandagaza we n'Abisirayeli bose. Abayuda abagira umwanda, ndetse abatuka n'ibitutsi byo kubahimbira, mbese byo kubasesereza. Murabizi ko hanze aha hari abantu bazi gusebanya, arabasebya. Hezekiya Fure ya mbere yabwiye Abayuda ati nimwicecekere mbere,
rwa rwandiko bamwandikiye ni nk'iki kirego ni nk'iki giki ibyo mfite hano amapaje n'amapaje yaragiye ajya mu rusengero rw'Imana mu rusengero rw'Imana ni muri we ni ubwe aha Yerusalemu nahavugirwa Imana nahejerejwe Imana si ukuvuga ngo umuntu arajya mu rusengero runafatika nuko arasoma asomera Imana arusomera Imana ati nta maboko dufite yo kurwana abantu nibabwira Imana ati nta maboko dufite yo kurwana turwaniye udutabare banayibaze n'uburyo barwana kuko Imana itanga n'uburyo ariko bimube ikintu cyose kibahangayikisha Hezekiya ntabwo yamenye aho umwami wa Ashuri arigitiye n'ingabo ze ahubwo Bibiliya itubwira yuko ngo abana be bamwicishije inkota y'ibyagi rero Hezekiya aratsinda n'Abayuda baratsinda rero icyo nabwira abanyarwanda ko bari hose kuko twese n'aba bose bari mu magereza mukenyere mukomeze mwambare intwaro z'Imana muve mu mihangayiko y'ibitagira umumaro yemwe abafite imanza yemwe abari mu magereza yemwe abafite ibibazo by'ubukene butwugarije mu ijuru hari Imana itabara byandike wandikira Imana uyisomere ugisomere uyibwire utuzi gusoma ni wowe wanyigishije gusoma uti nkemurira ibi bibazo kandi ndakwizeye twihana ibyaha n'akaha ahasigaye Imana idukoreshe ibyo ishaka kuko iradukunda cyane kandi yiteguye kudutabara twe gutinda ku bibazo ngo nitwimike ayo maganya ahubwo dutindane n'ukemura ibibazo dutinde ku mavi dusenga dutinde ku mavi twihana dutinde dusoma ijambo ry'Imana kandi turishyire mu bikorwa n'ukuri Imana yacu iratabara naho ubundi ubutabazi buri hafi igiye kututabara cyane ariko iradutabara ari uko twemeye gutabarwa kandi tukemera guhinduka twese tukaba un peu plus ni tukerekana abantu bamwe tukerekana itandukaniro hagati yacu n'abatubanjirije bose ariko rero Yesu aracyari ku ntebe y'imbabazi n'abafite amasinde batarakuraho nibajya imbere y'Imana yiteguye kubabarira ariko bajya imbere y'Imana biteguye guhinduka Yesu aracyari ku ntebe y'imbabazi ubu butaka bunywa amaraso buri munsi bwanyoye amaraso bwayagutumiye Imana yiteguye kubuvumura ariko natwe tugahinduka tukayiheje icyubahiro rero hari ibyiringiro rwose ntabwo Imana yaturetse ntabwo yadutaye urugendo turimo abantu nibajye mu gitabo cyo kuva bajye mu gitabo cy'abantu bajye mu gitabo cyo kubara bajye mu kuva barebe uko Abisirayeli bari bari niko turiho ubu butayu tubutinzemo kuko tutabasha kwihana tudashaka kwihana ngo tumare amaze tube abantu bamwe dushyire hamwe kuko nibikomeza gutya tuzahera muri ubu butayu tuzahera muri uyu mwumagwa w'akababaro n'akarengane n'amarira nibave rero mu bidutandukanya twese tuborogera Imana twihane tutahiriza umugozi umwe twimike Yesu kuko agiye kugaruka icyo ni nacyo tugomba nacyo gutekereza cyane ariko nibahumure mbere y'uko agaruka agomba kudutabara tububari karasa maze tukavuga gukomera kw'Imana tukavuga imirimo y'Imana tukazamura Bibiliya twese ntizamura umwe ntizamure babiri tukazamura Bibiliya tuzunguruka igihugu cyacu noneho tukimika mu Bibiliya tukakimura mu ibigirwamana bikigejeje kukaminuka tukimika ijambo ry'Imana tukimika Yesu kandi tukamwimika mbere na mbere mu mitima kuko ubu ngubu Imana yacu ntikina Imana yacu ntabwo ikina bakani babandi bafataga kubyasezeranijwe bakabyiba babandi bigize babiramu na batatani nabande babandi bamirwaga n'ubutaka ubu Imana yacu niko ikora ubwo rero ubeshya atamaramaje agiye kubona ishyano ni irihe banga ryo kubyiyaka kugira ngo umuntu yirekurire Imana yumve ko hari ibindi bifite agaciro kurusha ibyiza ikintu cya mbere ni ukumenya ngo Imana ni umubano mu bantu umugani wa Nkuru Nziza Francois njya nibaza niba kiriho yewe hari abantu njya nibuka nkarira benshi barimo barya ba Masabo na bande na Banundi ya Byumvire n'abandi benshi Imana mbere na mbere ni umubano mu bantu
gukunda urukundo mbere na mbere naho si ibintu urabyihambira ubu ngubu ibintu twarabigize cyane ibyo twifuza byose twarabigize abenshi mu banyarwanda barabigize ariko igihe kiragera imana yemera ko bigenda ariko ntacyo twigeze duhungabanaho rwose ntacyo uhungabanaho iyo ufite imana urihambira ku bintu ngo ibintu ejo imana yemeye kugenda ntubisi urihambira ku bintu ibyo bintu bizakumarira iki ibintu wihambiraho se kwejo bita ubu se ababifite bibamarira iki ko ushobora gukubitwa n'indwara ikagutungura ikaguhitana ko ubiriramo mu gihe utanabyubashye mu Imana bikaba akaga nibihambire ku Mana hakiri imbwa bishobora kubamarira niyo bagira bati kandi iyo wihambiriye ku Mana mukaba agati gakubiranije ntacyo ukena ntabwo umukiranutsi akena ntacyo ubura nta manke ubona mu byawe ntabwo bishoboka abantu rero nibave mu kwihambira mu bintu ahubwo nibihambire ku ijambo ry'Imana nibihambire ku gushaka gukiranuka kw'Imana ngo nidushaka Uwiteka bigishoboka kuko hari igihe bitari gushoboke kandi iyo umuntu afite Imana muri we akaba yarayimitse ibyo bintu biziraho hasigaye rero mwitegure abanyarwanda aho bari bitegure kwakira imigisha y'Imana bitegure gusubizwa ariko ibisubizo birava kuko natwe tubyitwayemo ariko ibisubizo birahari Imana iradukunda ntabwo yaturetse yiteguye kutugirira neza cyane vuba cyane kandi turasoje nkuko nagukurikiye rwose ndumva uru utuje mu mutima yewe tunavuze kubiri biriya byo gutumizwa muri RIB urumva yuko atari ibintu bigukuye umutima kuko nk'uko wabisobanuye wumva ukeye imbere y'igihugu n'imbere y'Imana ubwo rero baguhamagaje ryari ese ntabwo bari bavuye inyuma ibyo bagushinjaga wabwira abantu muri makeya ibigiye gukurikiraho mu ari ryari n'ibitariki barayikubwiye bapfamagaye nta konvokasiyo yindi batubwiye ko jye n'umwavoka wanjye ko tuzasubirayo ku wa kane jeudi saa tatu nanone donc mu cyumweru kimwe pardon kandi niteguye kujyayo rwose nta bwoba mfite na bukeya kuko nta cyaha mfite epfuyi n'ubwa mbere nafunzwe umwaka urenga ari nta cyaha mfite Pawulo yigeze avuga ati bamubwiye bati ntujye i Roma ahantu yari ari mu butumwa umuhanuzi araza aramubwira ati yizirika imigozi aramubwira ati mbonye uyu mugabo bagiye kumubohesha imigozi abo bari kumwe b'abakristo bati nyaboneka ntujye i Roma arababwira ati niteguye no gupfa niteguye gupfa ati ndajyayo kuko ariko Imana ibishaka aragenda kuko baranamukunda ariko ibyo cyo mbivugiye ni ukuvuga ngo ntabwo banabukeya mfite gusa icyo Imana yakwemera ko kimbaho cyose nakishimira kuko akarengane naragakuriwe karenze ubu birashoboka ko nagakorerwa ariko ntabwo bakantiye na gatoya kuko sindi uwa mbere n'abatubanjirije niko babaye ibintu byose bitubaho tugomba kureba abatubanjirije icyo bibiliya yabavuzeho nzajyayo rero ku wa kane mu gitondo urakoze cyane ese ubundi mu buzima busanzwe atari ukuvuga ngo ndinjira mu buzima bwite urasenga ugasengana n'abandi urigisha uri umuvugabutumwa hari icyo wabivugaho gato ndi umunyamasengesho ariko mfite n'abo dusengana bakeya urabona muri ibi abantu bose barabahahamuye nta munyarwanda wajunditse Yesu utaramumize afite ubwoba bwaramuhahamuye kereka uwamize Yesu gusa wenyine ubwo rero mfite bake dusengana ariko mbere y'umutware wanjye akiriho bataranadusenyera hari ubutumwa nawe umuvugabutumwa ariko wo guhamya Yesu wo guhamya imirimo y'Imana
twari dufite icyumba cyo cy'amasengesho Imana ikoreramo abantu ibitangaza ubundi tukagenda no gutabara barushye tukabasengera mu mago no mu maprefekture yose y'igihugu ugenye icyo cyumba ariko ntabwo ndi babandi bavuga ngo bafite ngo amatorero yabo ngo bafite ngo ibi n'ibi oya nkora uko Imana inyoboye mu buryo bwo guhamya imirimo y'Imana no gusengera no gusenga gusengera no gusengera abanjye no gusengera abantu ndi umuntu ndi inshuti ya Yesu yoroheje ntabwo ndi nta bintu mfite bindi na bikeya rwose nkunda Yesu kandi arankunda naho mpagaze umwe mvuga ni imibereho yanjye na Yesu nuko namubonye nuko namubwiwe nuko namukozeho nuko mwumva buri munsi ubwo niko butumwa mfite bwo guhumuriza abantu kuko Yesu niwe humure ryacu yego ahubwo cyari gitumye nkubaza icyo kibazo niba uri n'umuvugabutumwa hari igihe nabyo ab'iyi si bibagora kubyakira cyangwa bakabyumva uko bitari umuntu yatanga ubutumwa ugasanga rimwe na rimwe ab'iyi si babifashe nabi kandi byakabaye bibabera ubutumwa bubakiza niyo mpamvu yari itumye mbikubaza ab'isi barumvirana ni ikibazo kandi ikintu abantu bakwiye se detrompe bakwiye kwibeshyuzaho kutibeshyaho nuko iyo uri umuvugabutumwa ukabukorera Imana ni ngombwa ngo uhangane na sekibi ariko sekibi burya ntabwo azi mbona nkubona akoresha abantu tuguhangana ni ukurenganywa icyo nashakaga kuvuga no kuburira voila no kuburira ugiye muri bibiliya guhera mu isezerano rya kera kugeza muri shya umuntu wese wakoreye imana w'inshuti y'imana uhere no kuri Yesu Kristo umwana w'imana wari warigize umuntu kubera twembwe akababazwa kubera twe yarenganijwe cyane n'ubutegetsi bw'isi ari nacyo abatubanjirije bagiye bazira nicyo abatubanjirije bazize bariya bose babaga bacyaha bahana bahugukana abayobozi abayobozi b'ibihugu n'ibyegera byabo n'ibikomangoma timwe kurenganya rubanda nimugende mutyo uko Imana ibishaka bakabica abandi bakabafunga bagahera mu magereza niba udashobora kujyana ikibi ni byinshi reka ne kurakara ya ndagira ngo ngushimire cyane rwose uyu mwanya w'agaciro uduhaye ukadusangiza ibitekerezo yewe n'inama urazitanze n'imyitwarire wumva ikwiye abiyumvamo ubumuntu wakuze cyane rero turakwifuriza rwose ibihe byiza n'abawe Uwiteka bagirire neza amen amen namwe kandi Uwiteka bahimigisha urakoze yeah, urakoze naho ubutaha Thank you.